Hey, muraho neza nshuti bakunzi bashe magic. Nongeye kubasuhuza mbifurije ibihe byiza. Uyu munsi rero tugiye kwiga uburyo bakora macaroni salad. Ni salade ikoze mu macaroni. Yeah. So mukomeze mutege murebe neza mukomeze mukurikirane video yacu murebe uburyo twakoze ya macaroni ni mu buryo bwiza kandi iraryoshye ndababwiza ukuri iyi salade iraryoshye cyane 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 so mukomeze murebe nongera kubibutsa ku batari basubscribinga gusubscribinga gukomentinga ndetse no gusharinga ku nshuti ndetse n'abavandimwe uri bubanze utogose amakaroni nk'ibisanzwe tukimara gukuramo amakaroni turi buteke tena akaroti nazo tuzitogose nk'ibisanzwe turi bukenere poivrozu y'umutuku ndetse na poivro y'icyatsi turi bubikatemo neza ubundi turi buze kubikoresha bikase mu buryo bwa medium ndi bukenere nanone kokombre nayo ndaza kuyikata mu buryo bwa medium ubundi ndi bikoreshe imeze gutya noneho ndafata igisorori kimwe kinini aba ari cyo nkoresha mu buryo bwo kugira ngo nze gukora nisanzuye ndi buze kongera akavinegere gakeya muri ya makaroni yacu kongere poivro z'umutuku muri ya za makaroni zacu ubundi nitumara gushyiramo zino poivro z'umutuku turi gushyiramo na za poivro z'icyatsi tubivange neza kugira ngo dukomeze dukore salade yacu twibuke ko muri za makaroni twashyizemo akavinegre gakeya nitumara kuvanga makaroni hamwe na za pavuro zacu turi bwongeremo kahoti muri zino muri no ruvange rwacu imwe twavanze byose twongeremo na karoti z'akazu twatogosheje ku ruhande ubundi dukomeze tubivange n'izi karoti tugiye kuzivanga mu bindi ubundi mukomeze murebe uburyo twatetse ino salade nitumara kubivanga neza byose hamwe ubundi turi bwongeremo mayoneze maze dukomeze tuvange
tumaze kubivanga neza twongeremo za kokombo zacu ubundi dukomeze tuvange neza. Dukomeje kuvangamo ya mayonnaise yacu neza, turi buze kongeramo sauce vinaigrette ariyo bita salad juice, ubundi dukomeze nyine tuvange. Ngiye kongeramo aka mayoneze kuko mbona iyo nashyizemo itari yafatanye neza, ubundi nkomeze mvange neza. Turi bukomeze tuvange kugeza aho tubona rwose ibintu byacu byafashe byose byivanze neza, ubundi nta kindi kiraba gisigaye uretse kuba wayipfundikira ikaba yamara akanya ipfundikiye iri ahantu imeze neza ituje. Ushatse wanayishyira no muri frigo, ubundi warangiza nka nyuma y'iminota 30 ukaza kuyisevinga ku meza. Murakoze cyane, mukomeze mugire ibihe byiza, muryoherwe na salade yanyu. Muzayitrayinge ubundi mumbwire uko byagenze. Bye, mugire ibihe byiza, ndabakunda cyane, bisu. Ndabibutsa ku likinga, gusubscribinga ndetse no gusharinga. Mukomeze muhereze ubutumwa bwiza inshuti ndetse n'abavandimwe. Bye, turi kumwe.